igitego kimwe ku busa finali y'igikombe cy'igihugu wagenze ute? Ya. Kwanza ndashimira Imana kuko namukino woruba. Gukina na APR inshuro ebyiri zikurikiranyije tuzitsinda. Navuga ko ari ibintu byo gushimira Imana. Nago match yari yoroshe. APR ni ekipe nziza, ni ekipe navuga ko ari iyoboye shampiyona y'iwacu. So match ntabwo yari yoroshe ariko cyo navuga nuko intego yacu twebwe yari gutsinda twatsinze alhamdulillah. Mwarushije iki kipe APR? Bo icyo twayirushije twari dufite strategy zacu nka AS Kigali. Twabashije kuzikoresha nkuko umutoza bitubyiye ariko ikintu cy'ambere navuga twe twari pose ko ekipe twaratsinze muri championnat. So hari byinshi twayizeho. Twagerageje gukurikira ibyo umutoza tubwira ndetse nanavuga no ko na experience twayibarushije kuko n'ubundi ni ba petit frère. Kwanza uyu mukino ntabwo wari utworoheye. Umukino wari ukomeye cyane kuko natangiye mbivuga. Ukina na ekipe nk'iyi ngiyi ugakina nayo kabiri kikurikiranyije ntabwo byari byoroshye. So buri wese rero yari akaniye ku giti cye ariko icyo navuganaga nene na bagenzi banjye ni ugutuza. Kubera ko football burya sometimes bisaba gutuza. So twabigezeho rero nubwo dutsinze igitego kimwe icyo twashikaga na amanota atatu. Hafi ya buri action twakubonaga wegera cyane Kasambungo Andre mukabanza kumukavugana amasegonda make ugasubiza ubutumwa mu kibuga. Byari bimeze bite mu by'ukuri? Hari abarimo bavuga bati ni Haruna ukina ariko anatoza, ubivuga iki? No, twese mu kibuga tuba turi abatoza ariko hari intumwa ibigomba kugeza bagenzi ba ibigomba kugeza message kuri bagenzi babo. So ni nayo navuga ko ari strategy yacu kuko biranyorohera kwihuta kandi bikanyorohera bagenzi banjye kunyumva no kubasha kuba ubwo butumwa. Nta bindi bintu de special twavuganaga nkuko twibutsa abasha gutanga iyo message byose. Ariko ahinduye iki muri iyi minsi ya nyuma ya sezo kubera ko aje nakwita ngo atinze umusaruro yarabuze irakunze n'icyo akoze nk'itandukanye ugeranyije nabo bari babatoje muri iyi sezo yose? Mbo abadutoje bose bari beza ariko nyine hagiye habaho ibibazo. Gusa icyo namushimira nuko yazanye seriousness muri ekipe. Twari serious, twakoze entraînement, mwabonye ko mu minsi mike yaje yaba imikinire yaba endurance yaba ibintu byose twari turi hejuru. Abantu batwitaga abasaza barushe ibintu byinshi cyane ariko ntabwo ari twebwe. Iyo udabona entraînement nziza n'ubundi ugaragara nabi ariko yagerageje guhindura nubwo wenda ibihe bitari bimworoheye kuko yaje muri championnat hagati championnat irangira n'ibintu nk'ibyo kubifatanya na Peace Cup. Ariko ndamushimira cyane kuko ni byinshi yahinduye kandi mwabonye ko umusaruro wagaragaye. Haruna kuri icyo usorejeho uracyafite karere yo gukina utere n'igikombe cyazakomeza gukina? Ntabwo mbizi. Ngiye cyo nzi nuko mwifite ingufu zo gukina ariko mbivuzeho nakomeretsa benshi ariko icyo nzi nuko aho nzumvira mpagaritse nanabivuze mu minsi ishize njyewe mbyutse na mu gitondo nkumva ngomba kureka umupira nawe reka kuko nta ntambara irimo. Ariko kugeza ubu ndacyari capable yo gukina, ndacyafite imbaraga, ndacyafite na byinshi byo kwigisha barumuna banjye. Hanyuma kuri wowe ku giti cyawe usoje amasezerano muri AS Kigali hagiye gukurikiraho iki urongera harani makipe mwatangiye kuvugana bemeze bo ntacyo ndi bubivugeho. Ubu ndi mu byishimo, after ibyishimo muzabimenya. Abakinnyi bawe mu mukino ariko watwibutsa igihe warukira igikombe mu Rwanda? Hari hashize igihe. Oya, ariko mva muri Yanga ngaruka mu Rwanda nakinnye muri AS Kigali n'ubundi dutwara Super Cup. Ubu navuga ko ari igikombe cyanjye cya kabiri muri AS Kigali. So ntabwo ari kure cyane, nari mzibagiwe ariko ntabwo ari kure cyane kuko naragiye umwaka umwe nongera ndagaruka. No, naragiye nsubirayo imyaka ibiri nongera ndagaruka nywa igikombe muri Berman. Bo muri rusange ntabwo mbyibuka cyane ariko ndibuka muri APR natwemo ibikombe birindwi niba atari bitandatu. Muri AS Kigali ntwaye bibiri, urumva ni nk'umunani.